kanya za kanseri hanu bamazimi simu ntambara hanu bamazimi simu makuba hanu bamazimi simu byago hanu bamazimi simu nzara hanu bararushe hanu baragowe ariko watabara abataya za binerewa rita sifo peri azole mando shekle de ta tabara tabara barambwiye ngo nsenge uzakora ikintu gikomeye baravuze ngo dore ugiye gukora ikintu gishya ngo kandi kigiye kuza ngo ntago bigeze kukimenya wakiza abantu indwara abadayimoni batabizi bakashiduka wabikoze bakuraho iki cyorezo abadayimoni bagashiduka wabikoze ugakiza abantu bakazatanga ishimwe mana yanjye umva gusenga mana we Hallelujah, bagisenga baratabarwa. Iwe bagisenga baratabarwa. Iwe ngo bagisenga baratabarwa. Yewe murako kanya baratabarwa. Yewe batabazimanira batabara. Iwe ngo bagisenga baratabarwa. Mana we ngo bagisenga baratabarwa. Hanyuma turakomeje. N'umwana namuto uzi gusenga imana ntabwo azagira ubwoba azafashwa no gusenga ndetse n'umwana muto uzi gusenga imana ntabwo azagira ubwoba azafashwa no gusenga kandi nitwibagirwe yuko aho tujyaho irembo ryera TV irembo ryera TV mwebwe shuti bakunze birembo ryera TV tubifuriza umugisha w'Imana tubifuriza ibihe byiza aho muherereye hose ariko kandi tunabwira ngo mukomeze gukomera mukomere kuko dufite Imana yumva amasengesho yumva gusenga rero iyo munsi irembo ryera ryamenye ko hari umuntu umaze igihe kinini arimo asenga Imana hanyuma rijya kumureba arimo arabaza Imana ndetse nafite n'icyifuzo cyo kwirukana iki icyorezo cya COVID-19 Shuti mudukurikira rero mudukurikira nyine ku irembo ryera ariko ubu ngubu twabagiriye ku musozi muremure cyane twatereye tubira ibyuya n'izuba ryinshi kuko twamenye ko hari umuntu uri musenga twahasanze abana bari gutashya ndetse nabo nyine babanyamasengesho baba bari mu mavuta y'Imana ya reka batubwire ngo nimukomeze mukore subscribe mukore na comment na share kuko twabasezeranyije ko buri gihe tuzajya tujya kubarebera icyo twita ijisho ry'umuhanuzi n'icyo umuhanuzi avuga n'iki gihe n'icyo atangaza n'icyo ari kubona abandi batabona turakomeza tuzamuka ngo twerekera ahantu batubwiye amazi iminsi ari masenga avuga imirimo y'Imana ikomeye ariko namwe tubabwire ngo mujyanane natwe kandi natwe nitugerayo turasenga turinginga Imana kuko Imana ifite ibintu duhamagariye kandi twizera ko Imana izakomeza kugenda ibana natwe ya mudukurikire zirarema zibeshaho zikuraho ibyihaye kwigira imisozi ndetse zigakora ibintu bikomeye cyane birenze uko twabivuga imbaraga z'amasengesho ziratsinda ntabwo zijya zitsindwa ushaka gutsinda wese ayoboka inzira y'amasengesho akabona ibintu byinshi kandi bikomeye twari hejuru ku musozi muremure aho twitegerezaga ahantu heshi hadatandukanye hakurya namwe muri kubona ariko kandi urugendo rwacu ruracyakomeje ni umusozi muremure cyane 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 tugiye kuzamuka ariko dukomeza tumva gusenga mana mana yanjye umva gusenga mana we haleluya bagisenga baratabarwa
iwe bagisenga baratabarwa, iwe ngo bagisenga baratabarwa, yewe murako kanya baratabarwa, yewe batabazimanira batabara, iwe ngo bagisenga baratabarwa, mana we ngo bagisenga baratabarwa. Hanyuma turakomeje kandi dukomeje iyo nzira ndende, ni nzira itoroshye ariko tugiye kuhagera. Turasa n'abahageze, turasa n'abahageze, kuko dusanze ari masenga tumugezeho. Na hantu hakomeye otarasha bando derere. Amaze igihe kimwe ari masenga. Haleluya. Aha hantu hari akazi. Olala batoshe kemane. Nanjye ndafashije. Zote pone. Ibintu birakunda, urababwira ngo nibanagicundura. Hari ibintu byakunda muri aka kanya. Atato salaboria sikota laboria goria. Hari ibintu byakwemera. Chantore boria sodekota laboria zomekota. Wamenagura ibyuma, wamenagura ibihindizo by'imiringa ukabicamo kabiri. Warinda abantu, warokora abantu, watabara abizera. Sema sema. Watabara bakukurikira. Le type fire zabine de contre. Bisidi mini mando sheko. Hari ibintu bigiye kuba. Hallelujah. Wi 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 wi. Ibintu byaremeka mu bantu bawe. Hari ibintu wahindura mu bwoko bwawe. Wategeka, wamenagura ibihome, watigisa imisozi ukayikura hayo. Niko wabwiye Yobu, waramubwiye 9:5 ngo niwe Imana yimura imisozi. Ukabikana uburakari bwawe. Hari ibintu wakubika, hari indwara wakwimura, hari akagambane k'abadayimoni kariho muri iyi minsi, hari ibyorezo wakwimura, hari urusaku wakuraho, kuko uri intwari mu ntambara. Ndagushimiye ko wanzanye aha ngo nsenge nkaba ndimo nsenga. Vuga izina ryawe, vuga ngo Uwiteka. Abantu bamaze iminsi mu bibazo, abantu bamaze iminsi mu bigeragezo, gusenga kwanjye reka kumvikana imbere yawe. Isandomenita balalalaboria solebone oni mini mando shekrede de sando. Ndasenze mana gushyigikira ubwoko bwawe. Tabara, tabara mana, tabara isi, tabara igihugu, tabara ibihugu, tabara ababituye kubw'itegeko ryawe. Tsinda mana, tabara abakomeye, tabara aboroheje, tabara abagabo, tabara ababyeyi, tabara abakobwa, tabara abasore, tabara abana bato. Dore turi mu gihe kigoye, dore satani yazanye icyorezo, ariko turasenze mu gihe abandi bagitegereje ko hari ibindi bintu byaboneka. Twe turasenze mana, ndasenze nsengera abantu bose, nsengera mwami Imana ibihugu byose, nsengera abanyarwanda, nsengera abanyafurika bose, nsengera abantu bose, nsengera ibihugu byose byo hanze ku migabane y'i Burayi, ndabasengeye mwami. Waraduhamagaye, duhamagarira imirimo myiza muri Kristo Yesu. Ndashaka ko hari ibintu usenya. Ndashaka gusenya indwara, ndashaka gusenya za diyabete, ndashaka gusenya za kanseri. Abantu bamaze iminsi mu ntambara, abantu bamaze iminsi mu makuba, abantu bamaze iminsi mu byago, abantu bamaze iminsi mu nzara, abantu bararushye, abantu baragowe, ariko watabara. Rita sifo peri azolemando shekle de ta. Tabara, tabara. Barambwiye ngo nsenge, uzakora ikintu gikomeye. Baravuze ngo dore ugiye gukora ikintu gishya, ngo kandi kigiye kuza, ngo ntago bigeze kukimenya. Wakiza abantu indwara, abadayimoni batabizi, ba
akashiduka wabikoze wakura iki cyorezo abadayimoni bagashiduka wabikoze ugakiza abantu bakazatanga ishimwe ryo kugushima ko warokoye abantu bawe urakarama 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 nubwo intambara zihari nubwo ibyorezo bihari ariko wadushira ku mugongo wawe mana kandi kindi waca kanzu ugaca kayira warangiza ukaduha imbabazi zawe kuko zihoraho iteka ryose wavuze ngo nta wagutakiye ngo ureke kumutabara Yesaya 65:25 kandi ntituzabyara abana wo kubona amakuba ngo bagisenga kubera ko bazaba bahawe umugisha bazaba bavutse ko umugisha n'Imana ngo bagisenga uzahera kubumve wanyumva mana wanyumva mana wakumva abanyarwanda wakumva isi yose harimo abari kugutakira kandi n'abatizera izina ryawe nabo wabakirizamo ugakora ibintu bikomeye urakarama papayi kuko wanzanye aha nkaba ndimo ngusenga urakarama kuko uri intwari mu ntambara nsenze nize kumvishe gusenga waravuze ngo mva kugusenga kw'abatagira shinge na rugero tagahe gusenga kwabo genda umwana w'umuntu ntacyo nakora ariko hari icyo wakora Uwiteka Imana abantu bakabona imbaraga zawe n'izina rya Yesu Kristo amen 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 hallelujah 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 Imana ihimbazwe amen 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 Oh amen Anira nawe hani homana hani homana mvuganira nawe hani homana ingwani homana mvuganira nawe hani homana hani homana mvuganira nawe hani homana ingwani homana ukiriza uburwayi hani homana hani homana mvuganira nawe hani homana ingwani homana ukurira hagisiga hani homana nawe ani homana mvuganira nawe ani homana ingwani homana ukurira ibyo byose ani homana ani homana mvuganira nawe ani homana ubasenga ngo ani homana mvuganira nawe ani homana homana mvuganira nawe ani homana haleluya amen haleluya Hallelujah! Tugeze hano tu To salabiri ya zara bonus dance. Twatinye ko mumaze igihe kinini manishimwe muri gusenga natwe tuzura ni mu kiganiro dukunze kugira ku Irembo Ryera TV cyitwa Ijisho ry'Umuhanuzi. Imana ihimbazwe. Ijisho ry'Umuhanuzi ni umuntu urebaga kurura ibiri kure akazana akatubwira ibigezweho niyo mpamvu rero twamenya ayo makuru turaza turashakisha kubona tubagezeho muri bande ubundi ndanezerewe ndishimye nari maze iminsi ahangaha ndimo nsenga Imana ngo gusenga rero bigira umumaro mwinshi iyo umuntu asenganye umwete Abayuda barasenze usomye Esteri 9 ngo barasenga igihe Hamani yari yamanitse amatangazo ashaka kugira ngo abagambanire bicwe ariko biyumvamo ko nta kindi kintu cyakuraho izo nzandiko n'akagambane barangije ngo barasenga basenga iminsi 3 Imana ivugana na birababwira ngo ibyo Hamani yari yateguye ntago bigisohoye ahubwo umugambi w'Imana ni usohoye ngo none Hamani yari yafashe n'inkota ngo arangije ngo kugira ngo izo nkota zica Abayuda ariko bagisenga ngo nuko ijwi rirababwira ngo nimuhumure ni ijwi ry'Imana rirababwira ngo ntabwo ibyabarwanyaga bigihari ahubwo nimwe mugiye guhindukira ibyari bibafiteho ububasha mubigireho ububasha nanjye rero ndi hano mu buryo bwo gusenga naje gusenga nsengera igihugu cy'u Rwanda nsengera isi yose nsengera abantu bose batuye isi kugira ngo Imana ibambike imbaraga cyangwa se Imana ibashe gukuraho icyago cyose kirimo kizira isi Imana itugirire neza kandi Imana iduhana umugisha ndabona munsuye Imana ibaho umugisha rero turabasuye kuko turabizi ko mbibutse nibutse abantu bakurikiye Irembo Ryera uyu dusuye ni umukozi w'Imana ukomeye cyane ni umuhanuzi ni umunyamasengesho afite impano nyinshi pisa ndone mu haye impano zo gusengera abantu
ndetse kandi imirimo y'Imana igakoreka. None turashaka kubabaza muje hano nibihe byifuzo by'ingutu mwari mufite byatumye muza mukamara imisi hano mukasenga. Njyewe ibyifuzo nari mfite ni ugusengera iki cyorezo kiri ku isi yose kirimo gitera abantu ubwoba cyamaze ubwoko bw'Imana abantu Imana yaremye. Nicyo kintu naje gusengera. Ikindi naje gusenga numva nshaka gusengera abantu bose bafite ibibazo, abarwaye za kanseri, abafite ababo barwaye n'abandi bantu bafite ababo bafungiraniye ahandi hantu, kugira ngo Imana hari yakwigarura ikababohora igakora ikintu gikomeye. Imana iguhe umugisha. Mwagize neza cyane kwitangira abandi biravanga abantu bazabona ingororano, ingororano zikomeye. Amen. Niki kikwizeza ko ibyo usenga bizasubizwa? Namaze gusoma ijambo ry'Imana rimbwira ko nta kinanira Imana mu gihe cyashyizweho. Ibintu byose bishoboke bidashobokera abantu bishobokera Imana. Njye nizera Imana n'imbaraga zayo ko zikora imirimo n'ibitangaza, sinjye ubikuraho. Twe turasenga Imana igakora icyo yagambiriye gukora. Iki cyorezo cya COVID cyazanywe n'Imana cyangwa ni Satani? Iki cyorezo cyaje mu buryo abantu batanatekereza. Iki cyorezo cyaje gitunguranye. Njyewe ndimo nsenga kugira ngo Imana aba ariyo yikorera igitangaza, ariyo yakizanye. Igisubizeyo ari Satani wakizanye. Imana igisubizeyo ikubite Satani. Iki cyorezo niba Shitani wakizanye gitsindwe, niba ari n'Imana yakizanye igisubizeyo, kuko tumaze kubona ububi bwacyo. Ni izihe ngaruka ubona iki cyazanye zihangayikishije zatumye uvi wawe ugasiga umugore ukaza ukaba muri uru rutare ndi kubona rumeze gutya? Ubona ko ibi bintu bihangayikishije abantu, nawe uraza urasenga. Ni biki Imana yaba yarakubwiriye ahangaha wabona bibi? Niba atari ibanga yakubwiye igiye gukora ibiki muri iki gihe twitega ibiki? Njyewe naje ahangaha Imana imbwiye ngo njye gusenga. Imana yambwiye ko njye gusenga. Yarambwiye ngo ninjye gusenga, imbwira ukuntu nzasenga. Irambwira ngo nzasengere Abanyarwanda, nzasengere n'isi yose, ngo kandi nzajye nsenga mbwira Imana ngo Mana ni wowe ufite ubushobozi bwo gukuraho ibi bintu. Nuko Imana yambwiye. None uraza urasenga uringinga, ni ibimenyetso biri kukwereka yuko hari ibintu bigiye gukoreka? Kuko nanjye nkigera hano numvise umuriro w'Imana wagosa aha hantu ku buryo nanjye mise njya mu mwuka mu rwego rukomeye, numva ko nanjye fashijwe. Ariko ni ibihe bimenyetso wowe biri kukwereka yuko ibintu bigiye gukoreka? Njye bimenyetso biri kunyereka ko ibintu bigomba gukoreka nuko Imana twizeye ishobora ibintu byose. Nuko Imana twizeye ari ifite urufunguzo rw'ibizaba. Yikinga ntihagire ukingura, yakingura ntihagire ukinga. Nifite urufunguzo rwo gukingura, ni nayo ifite urufunguzo rwo gukinga. Ndinginga Imana rero kugira ngo ikinge iki cyago, agaciro kagaragare ku bugingo bw'abizera n'abantu bemera Imana, nabo bose babone ko Imana ishobora ibintu byose, kuko ntakibasha kurogoya umugambi wayo. Icyo yagambiriye ni kigomba gukora. Ni irihe jambo wasengeyemo? Amasengesho yagiye agaruka muri irihe jambo mu gihe wari urimo usenga hano uhari? Ijambo nsengeramo ni ijambo riri muri Yobu, ibice byaho 9:5. Ni ijambo Imana yabwiye Yobu, iramubwira ngo ni njye Mana yimura imisozi itabimenye, yarangiza ikayubikana n'uburakari bwayo. Hari ibintu Imana rero igomba kubika. Igomba kubika iki cyago, igomba kubika akagambane k'abadayimoni biturutse mu butware bwayo. Pawulo yaravuze ngo sitwe tubyishoboza, ahubwo tubishobozwa na Kristo uduha imbaraga, kuko Kristo ari ushoboye ibintu byose, aba ari gukora icyo yagambiriye. Imana yimura imisozi, yimura imisozi itabimenye. Nkuko yimuye umusozi wari imbere ya Zerubabeli, kawubwira ngo wa musozi we wiyita iki imbere y'umugaragu w'Imana Zerubabeli. Kandi rero ubwo yimuye iyo misozi, ishoboye no kwimura ibintu byose, kuko niyo ibishoboye. Nta muntu ushoboye, ni Imana ishoboye. Njye sinshoboye, ahubwo Imana ishoboye, aba ari ikora ikigambirira gukora. Amen, amen, amen. Ndagira ngo n'ubundi tukivuga kuko nabasanze mwuka w'amasengesho, ndagira ngo muze kwibanda cyane cyane mu kintu bita amasengesho. Yego. Kugira ngo dusengere n'abantu batwumva bakurikiye Irembo Ryera. Amen. Mbibutsa ko iki ni ikiganiro cy'ijisho ry'umuhanuzi. Icyo umuhanuzi ari kubona, umuhanuzi arimo arabona iki muri iyi minsi? Ni ukuvuga ngo
Eliya yari umuntu nkata ndetse ahagarika ibintu byinshi imvura arayibuza ibintu byose biranga kubera amavuta yararimo niki kintu twiteguye kigiye kuba kigiye kuza mu ngaruka z'amasengesho wasenze njewe ndi mu bihe byo gusenga imana kandi ibihe byo gusenga imana muri imbyo wa 62 yararirimbye aravuga ngo mu gihe cyo gusenga amasengesho yacu ajya atambuka cyane agatambuka inyenyeri ngo nuko akagenda gakomanga ku rugi rw'imana rero ndinginga imana kugira ngo aya masengesho agire ikintu arema agire ikintu akora ku bwoko bw'imana agaciro k'abantu imana kongere kagaragare agaciro k'abantu b'imana kongere kagaragare abantu bongere basuye mu buzima busanzwe abantu bongere bajye imbere mu mwuka yes bajye imbere mu mwuka amen ndagira ngo dufate umwanya n'ubundi kongere wongere usenge twubake aya masengesho mu rwego rukomeye Iki Imana ivuze nacyo dushobora kucyumva. Amen. Kuko twabasuye hano muri ahantu ndabona n'umwobo ukaze cyane cyane ni ahantu waje urasengera kabisa kandi ndabona Imana igomba gutanga igisubizo ukurikije ukuntu ahantu hameze n'umwanya wawe wahaye Imana. N'ubundi turagira ngo uduse usenge natwe uradusengera birumvikana n'abakunzi b'irembo ryera TV bahisemo neza kugira nabo mubasengere Imana ibarinde icyorezo Imana ikore ikintu gikomeye karibu mwadusengere reka dusenge data mu izina rya Yesu izina twaboneyemo agakiza izina twaboneyemo kuruhuka izina twaboneyemo kuboko gukomeye izina ryatubatuye mu byaha Pawulo yaravuze ngo nta n'ahandi kabone no munsi y'ijuru abantu bashobora gukirizwa usibye mu izina rya Yesu iri zina ni igitangaza kandi iri zina ni umunara muremure uryubatseho ntabwo arimburwa n'umwuzure n'imiyaga n'imiraba ntimutwara ahubwo ahagarikwa ahantu satani atamubonera turagushimiye mana kubwa kanya keza waduhaye ko kuba imbere yawe ntabwo ari twe ahubwo ni wowe wenyine desangorema ari we bibiliya doria doketa salaba niwe yeboneza de konsani bayigere voyage niwe ukora cyane ibiruta ibyo dusaba n'ibyo dutekereza kubw'imbaraga zawe ziri zidukoreramo imbaraga z'iki cyorezo turazihagaritse turashaka ko imana igaragara imbaraga z'ibibazo n'intambara ziri mu bantu turazihagaritse mu izina rya Yesu turashaka ko imana ibohora ubwoko bwayo reka ntabwo ari twe ahubwo izina ryawe rishyirwe hejuru icyubahiro cyawe kigaragare imbaraga zawe zizura ibyapfuye imbaraga zawe zageze kwa Lazaro Mariya na Marita bari barize bagize ubwoba iminsi ine Lazaro yari ari mu gituro uraza ubaza Mariya na Marita uramubwira ngo bamushyize he uramubwira ngo bamushyinguye urangije bakwereka ahantu ari nuko urababwira ngo bakureye igitare hari ibitare bimaze igihe ku bantu ibitare by'uburwayi ibitare by'ibyorezo ibitare by'ubukene ibitare by'ubupfubyi ibyo bimaze igihe ku bantu ariko niwe wirindura igitare warangiza ukacyicaraho cyangwa ukicara ku byago n'amakuba bituremereje imitima n'ahandi hantu tubonera ubutabazi kuko bwe Timoteyo ngo urufatiro rwawe ruracyahagaze kandi rwanditswe ikimenyetso kivuga ngo uzi abantu wawe ubwoko bwawe reka ubutabare ubwoko bwe reka uburengere urengera igihugu urengera abanyarwanda muri rusange bose ukora ibikomeye ugera hirya mu bihugu byo hanze kuko ari wowe wenyine ugira uko ubigenza bikemera dusenge abakijijwe dusenge abadakijijwe bose babona imbaraga zawe turabasengeye mana reka uzinge amateka mabi oni wini hindi mani yegobo uzingure amateka mazima ubuzima bw'abera buri mu kaga
ubuzima bw'ubwoko bwe buri mu kaga ukora ibintu bikomeye benezere meriya oni minimoriya gloria sikota oni biriya gloria soneba kuko ugomba gutanga urufunguzo ukingura ibyabo ukingura umugisha wabo ukingura amarembo yabo ukingura akazi kabo ukingura imibereho mizima kuko uri uwiteka urashyirama databuja kuko ari wowe nzira y'ukuri n'ubugingo ntawe uzajya kwa data utamujyanye reka buri muntu wese ugira icyo ukora ugira icyo uremo gikomeze ku buzima bwe n'ubugingo bwa buri muntu bukize kandi uturokore uturinde turagushimiye ko amahanga yose agiye kumenya ko imana dukorera hari imana nyamana dusenze dutyo mu izina rya kirisito yesu amen nk'uyu murwa uri kuratagera ibyago kandi umucyo n'umwana w'intama umunsi umwe nzawinjiramo haleluya niko mvuze impundu haleluya injira mu murwa haleluya ndi hafi kujyamo umunsi umwe nzawinjiramo haleluya haleluya nakumvuze impundu haleluya injira mu murwa haleluya ndi hafi kujyayo umunsi umwe nzawinjiramo amarira nta marira ba muri uwo murwa nta muru ubayo n'intambara nta n'indwara ishobora kubayo umunsi umwe nzawinjiramo haleluya haleluya nuzuye ibyishimo haleluya injira mu murwa haleluya ndi hafi kujyayo umunsi umwe nzawinjiramo haleluya haleluya nuzuye ibyishimo haleluya injira mu murwa haleluya ndi hafi kujyayo umunsi umwe nzawinjiramo abazajya muri icyo gihugu bazaba bambaye imyenda yera babikiwe ikaba ry'izahabu umunsi umwe nzawinjiramo haleluya haleluya ntagushidikanya mu ijuru ijuru ariyo umunezero ntabwo umubabaro uba mu ijuru niringiye kuzinjira haleluya haleluya ntagushidikanya mu ijuru ariyo umunezero ntabwo umubabaro uba mu ijuru niringiye kuzinjiramo ndetse n'umwana na muto uzi gusenga imana ntabwo azagira ubwoba azafashwa no gusenga ndetse n'umwana muto uzi gusenga imana ntabwo azagira ubwoba azafashwa no gusenga kandi ntitwibagirwe yuko aho tujya hose haleluya yuko gusenga kugera ku mana kandi ntitwibagirwe
yuko aho tujya hose yuko gusenga kugera ku Mana Data n'amahoro yuzuye twabona muri kwa Data niho gusa sendere y'amahoro umutima uzatuza umucyo uzaba mwinshi haleluya niba dukurikiye nzira y'amase umutima uzatuza umutima uzatuza n'umucyo uzaba mwinshi haleluya niba dukurikiye inzira y'amasengesho haleluya abantu mwese mwari mudukurikiye hano ku Irembo Ryera TV ariko tubifuriza umugisha w'Imana twari turi mu kiganiro ijisho ry'umuhanuzi ijisho ry'umuhanuzi rireba ibintu byinshi kandi rirebera kure ibiri kure rikabyisangome niko taramaria Imana ikivuze kiraba narivuze ngo ikivuze kiraba ikigambiriye gukora iragikora umugambi w'Imana ntujya urogowa kandi ntujya usubira inyuma umuhanuzi twari dusuye kandi twari dusanze hano mu masengesho mu by'ukuri nicyo wabwira abakurikiye Irembo Ryera TV mbere yuko ngetura Imana irambwiye ngo iduhaye imbaraga zo kujya dusengera abantu b'Imana Imana irambwiye ngo iduhaye imbaraga zo kujya dusengera abantu b'Imana Bibiliya yarambwiye ngo icyokora tuzahabwa imbaraga umwuka wera natumanukira ravuga ngo muzaba abagabo bo kumamya Yerusalemu n'Isamaya kugera ku mpera y'isi ibiganza byawe Imana yabishyizemo umuti ndabizi kusengera usengera abantu benshi Imana ishimwe ni iki kindi Imana irimo itegeka ngo usengere hari abantu benshi bifuza ko uzajya ubasengera njyewe Imana yarambwiye ngo nzasenge nzabwira Imana nyisenge nyibwire ngo nze gusengera iki kiyero cyorezo kimaze isi kimaze abantu b'Imana kidukuyeho abantu kidukuyeho abakomeye n'aboroheje inshuti imiryango abo bose ndaza gusenga rero ndabwira Imana nyinginga Imana yaranambwiye ngo nsengere abantu bananiwe n'abantu bamaze igihe mu bibazo abatagira akazi abafite za kanseri abarwaye za diyabete abarwaye imitwe hari abantu benshi boherezwa amahembe boherezwa ibitega abo bose barahari Imana yarambwiye ngo ngende n'inginge nta kindi kintu yambwiye sinagereka ikitambwiye icyo yambwiye ni ukuza kwingingira abantu b'Imana none iyo umuntu ashaka kumusengera ashobora kukubariza he ubone kute ubundi busanzwe iyo umuntu ashaka ko musengera mfite nomero za telefone baramamagara ngabasengera kandi Imana igenda ikora imirimo n'ibitangaza hanyuma noneho watanga nimero yawe ya telefone nomero yanjye ni 07 8 3 5 8 5 8 10 turaza kuzishyira duhagaragara ku buryo abantu ku mazina banziho nk'abantu dusenga namuna b'umudugudu nsengaho baziho ni izina ryitwa Ndayambaje Aphrodis Imana iguhe umugisha reka rero tukwifurize umugisha w'Imana mukomeze kugira ibihe byiza tuzongera tugaruke tubasure Imana iguhe umugisha tugaruka tubasure mukomeze mudusengere kandi Imana ariko wakwatura amavuta ku bantu bakurikira Irembo Ryera turasenze Imana iri jambo reka rikora ikintu gikomeye kandi aya masengesho dusengeye aha agenda akora ikintu gishya ndasaba umugisha ku bantu bose bazumva iki kiganiro ndasaba umugisha ku bantu bose Uwiteka Imana bari hirya no hino bazabona ukuboko kwawe kwiza kuko kutaheze ngo kunanirwe gukiza n'ugutwi kwawe kutapfuye ngo kunanirwe kumva reka ukore ibintu bikomeye barimo bagutakira ubumve barimo bagusenga ubumve barimo bagusenga saba ibimenyetso by'ibyiza ubumve harimo bagusaba akazi ubumve ureme ubuzima kuri bo kandi mwami Imana nyiringabo n'uburema tuzagushimira nitwumva ngo imirimo n'ibitangaza biri gukoreka turabizi ugenda ubikora ntabwo ari rimwe si kabiri si gatatu iminsi yose urakora ndatura amavuta ku bantu bose barimo bashaka Imana lopita kutarabari ya zarabari ya dere foye dere ndatura ubwenge ku bantu bose barimo basaba Imana ubwenge
ndatura agaciro ku bantu b'Imana, ndatura izina rishya ku bantu b'Imana, kuko ujye uhindura amazina y'abantu agahinduka kora ibintu bikomeye. Urakoze Mana ko ari wowe ugiye kubirema, twizewe ko ubikoze, nta muntu ugishije inama, mu izina rya Kristo Yesu, amen. Amen. Yes.